Iyi ni top 10 ya filime ugomba kureba mu mpera z'uyu mwaka ndetse no mu ntangiriro z'umwaka uza. Bimeze biti top 10 bidagureti. Izi filime zimwe zirahari mu gaseke, izindi zarakozwe. Mugomba kwitegura ko ari party after party. Top 10. Mbere yuko ukomeza banza umbwire urakeka ari yihiraza ku mwanya wa mbere. Dukore countdown. Ubundi muzambaza ikindi. We kora subscribe, usharinge, ubundi turebe wagwan. Top 10 filimi 10 za mbere mu za mbere zakunzwe cyane. Katurore 10 Wuxia Chinese drama. Filime nakubwira wareba iya mbere yitwa Fated Heart, irimo Li Chin. Mwayibonye? Iyi raje vuba cyane, nimuyicikwe, mugomba kuyibona. Kaguruka inkokodo. Bizaba ari amahoro make. Abanzi ruharwa byabaye ngombwa kubirengagiza mu bwanzi bafitanye kugira ngo barwane ikintu kimwe ariko n'ubundi ntibivuze yuko urwango rwarangiye. Uyu musore mumwibuke muri Handsome Siblings. Handsome Siblings tumuzi nkazi ya muri Handsome Siblings. Abarebye Handsome Siblings muramuzi donguyo yagarutse muraka mukobwa w'umurashi mwiza. Hano Li Chin azazara umurashikazi. Iyo yari ya 10. Yari ya mbere. Tujye ku mwanya wa kabiri. Ku mwanya wa kabiri harakitwa Shadow Love. Iyi nayo nimbi cyane. Uyu mukobwa tumuzi muri Joy of Life nka mushiki wacu Fanny Lolo yagarutse muraka. Mwibuke yakinnye muri Heavenly Sword and Dragon Slaying Saga. Ari 8. Ibyo byose nibyo muzabona. Shadow Love. Bintu na mahoro make. Byose ni kugasobanuye times.com. Flow your heart. Uyu musore tumuzi muri And the Winner is Love. Simo muzi ni ya gatatu. Flow your heart. Hati kurikiye umutima wawe. Iyi ni fantasy. Na mahoro make. Bimeze bite? We gusa kora subscribe, ubundi mujye no muri comment mwandike muvuga ati iyi filime niyo dushaka ko muheraho. Tayari tunago nyinshi zirahari. Nyinshi zirahari rwose. Kumbi ya kanini Dashing Youth. Iya kanini Dashing Youth. Hii na amahoro make kandi yo murayizi. Ibi byose twarayibonye by Lee Dong Jun. Umwenzi wacu. Ntacyo mvuga. Nakubwiye ngo ni top 10. Uyu mu Rwanda twarubonye wa Badaka Liver. Sumuyu. Ndetse na kabiri wacu. Kumbe this ya gatanu ni Fangs of Fortune. Turimo turayireba. Jya kuri website akakanya Fangs of Fortune iriho uyirebe. Cyangwa se na downloading ubuyireba mu nyuma. Filime na mahoro make mwebwe gusa muzancinde ikindi. Uyu mwaka 2025 n'ubutamu ni party after party. Iyi Fangs of Fortune niyo turi gukora akakanya. Kuri website iriho episode zirenga zingahe zagezeho, genda uyirebe. Iya gatandatu ni iyihe? The Lies of What? The Lies of Ningi. Nayo irakunzwe cyane. Simwakunze akitwa Kaiga Data. Kitwa nguki kakandi haryeje undi twarebye. The Ingenious One. Kumbe dore ya karindwi kandi Snowy Night Timeless Love itwara yikoze kuri website iriho ni mutarayire bagenda uyirebe. Snowy Night. Umusore Inzanga bawo harya ninde?
ndetse n'umukobwa wacu Ziye Lichin. Filime na amahoro make. Ibyo byose twarabire, iyi filime twarayirebye nayo iri ku mwanya wa 7 n'amaso twaramubonye we. Mugende muzirebe, izi ni filime zirahari, nk'iyi irahari. Dashing Youth twayibonye ko iri kuri website yitwa gasobanuyetimes.com, website y3agasobanuyetimes.com. Urajya muri browser yawe wandikemo ayo magambo. Kumbe iya munani yitwa Kill Me Love Me, iyi nayo irahari. Minsi mike ndayibakorera, mwebwe gusa muhitemo uvuge ngo dukeneye ko dukorera iyi filime. Kill Me Love Me na amahoro make. Urabizi sinabahibi 1 filime z'ubwenge gusa. Ibyo byose twasanze ku mwanya wa 4 hariho Dashing Youth, warayikoze kuri website iriho. Tubona ku mwanya wa 5 hariho Fangs of Fortune, turimo turayikora ubu ngubu ni irimo irakorwa. Ku mwanya wa 9 harazi iyihe kandi katurore. Ku mwanya wa 9 turareba iyihe. Ku mwanya wa 9 haraza Joy of Life season ya 2 Nyakasanimana. Ariko sibi niki si twayirebyeyo kuri website iriho. Mbibutsa ko uyu munsi butuvugana wanajya kuri website ukazireba, ukareberaho nta kibazo, ukadownloadinga nta kibazo. Muzanshindi ikindi naje nde nta gusubira inyuma. Webwira mugenzi wabwire mugenzi we, mukore subscribe tujye tubana amanywa nijoro nandanye umujinya nta nyingimira. Iya 10 yitwa nde? Melody of a Golden Age. Iyi filime nayo irahari. Mwarakunze My Journey to You, mugakunda A Journey to Love. Iyi filime ndayigukumuje mwa bantu mwe, yitwa Melody of a Golden Age. Melody of Golden Age, filime nziza cyane. Ariko iyi filime cyakoze nakubeshye, iya mbere ni iyi ngiyi, ni iya 10. Nizo filime nashyira mu majwi, nziza cyane. Tayari ibyo byose nibyo tuzabona muri Melody of Golden Age. Ubundi muzambwire ngo bidaguretse ngo filime zarabuze, ahubwo mwebwe ntago mumpa motivation yo kuzikora. Nzikoze nta rufaranga mumpa. Top 10 drama list. Chinese wuxia cyangwa se wuzia. Wuxia niko babivuga ngo ni wuxia. Izi nizo nakubwira. Chinese dramas recommendation for you to watch in Chinwa. Nakubwira wareba mu mwaka urangiye wa 2024 niwo dutangiye wa 2025. Ubwo tayari website yitwa gasobanuyetimes.com. Jya muri browser yawe, Google Chrome cyangwa se indi ukoresha yaba yusi browser n'irindi, wandikemo y3agasobanuyetimes.com. Muzambwire ngo bidaguretse ngo bimeze bite. Nimunabishaka buri seri turagenda tuyivugaho tunayivugaho, biraterwa namwe. Mujye kuri YouTube channel munsubize bimeze bite. Tubonane mukore subscribe.